rwose neza. So twinjire Mavubi bwana Riga niwo kabyara wa Mavubi se yacu azakina ejo saa 3 ku mahoro z'ijoro. Ariko Mavubi ntibarebera imina batanu. Ayi buri kino ngiye kubera imina uyu munsi byanze bikunze. Uyu munsi ariko nabonye bagira n'umuco ku batwara byawe n'abanye bavuga ngo bazingano bagenda nk'abagesera. Byarahindutse. Ugasanga baranagiye ni munabizi. Ashema ntago ishoboka. Ntago twabura kubimenya. Uyu munsi barakora imyitozo nakwita ibanzirize ya nyuma niba atari nawe ya nyuma. Niyo ya nyuma. Yego. Naze nanabona yuko ngo hari iminota bari buze guhereza itangazo makuru 15 yo kugira bike babaza. Hanyuma umutoza akicara agafata icyemezo. Gusa bimwe mu bintu abantu bagomba kumenya kuri equipe nationale dufite ubu nuko iri tsinda tuzakinamo ni itsinda mu by'ukuri dufite amahirwe yo kuba twakwitwaramo neza. Igihugu nka Grenada ni igihugu gituranye na bya birwa twavugaga bya Suriname. Grenada umukinnyi ukomeye bafite no umwana ukina muri under 21 ya Sunderland. Iyi Grenada ikaba yarakinnye CONCACAF Gold Cup inshuro 3 2009 2020 inshuro 3 CONCACAF ni kiriya gice kirimo za Jamaica bayita Amerika yo hagati. CONCACAF no kuvuga ngo irimo Amerika yo hagati. Iyo tuvuga Amerika yo hagati dusangamo ibi bihugu biri mu birwa bya Karayibe urumva na Antilles bimwe twavugaga, ariko noneho hakazamo na Amerika ya ruguru urumva, hakazamo Amerika yewe na Canada. Yego ubwo rero icyo gice cya CONCACAF bayikinnye 2019-2021 kuri ubu bari kure cyane ku rutonde ngaruka kwezi rwa FIFA bari ku mwanya 164. Coach wabo yakinnye muri Premier League mu ikipe ya Queen's Park Rangers. Urebye ni igihugu mu by'ukuri gikinika. Icyo ni icyambere. Axel ikindi gihugu turi kumwe. Granada siyo tuzatangirana. Yego. Iyi ni tuyitsinda tuzahita twinjira kuri finale kuko abantu basobanukirwe neza. Ntabwo itsinda riza umuntu azaba mbere mu itsinda ngo hari n'abaye ba mbere muri indi have. Nango bazakina demi finale. Nidutsinda Granada tuzahita tujya finale. Dore ni yakomeje hagati yande Nandaxe. Estonia na Kenya. Estonia na Kenya. Niho bikomeye. Kuko Estonia ni ikipe yo ku mugabane w'Uburayi ikina za qualification z'Uburayi. Wenda ntikomeye ntiraza muri zo zaero ngo tuyibone. Hakurumva ni ikipe nyine yo muri Europe. Kenya bo n'abantu nyine bo mu karere murabizi bafite n'abakinnyi banakomeye cyane. Bana nabahamagara abakinnyi bose bakomeye. Izaba yakomeje niyo tuzahura kuri finale. Ubwo kuri finale izatsinda izatwara icyo gikombe. Muri iryo tsinda izatwara igikombe cyayo. Ni imikino ibiri gusa. Wa demi finale wa finale. Irindi tsinda rizakina kuri Kigali Pere ryo twaryakiriye atari twagombaga kuryakira. Abantu ngira ngo barabizi. Irindi tsinda ryagombaga kujya mu gihugu cya Ile Maurice. Hanyuma biba ngombwa yuko nyine hari ibintu Ile Maurice nayo irimo irakina ibingibi Eritrea irimo. Hari ibintu bitahise biborohera kubera ko Ile Maurice yahise isanga igomba gukina n'ibyo urakoze Premier Round za CAF. Noneho FIFA iravuga iti se iri tsinda ryabo ko Ile Maurice yagomba kubirimo none ikafite izindi match za CAF kandi z'ingenzi turabigenza gute. U Rwanda rero nka Sports Hub nk'igihugu gihora gishaka buryo cyatanga ibisubizo ku mugabane wa Afrika atari no muri sport gusa no mu bindi. U Rwanda ravuga ati ariko naryo mwarizana rigakina kuri Kigali Pere ni stade imeze neza nayo hite tunganywa. Bayikozeho ibindi bintu nyine imigirwa neza kurushaho mwabonye amatara n'ibindi bakosoye. Niho bari bukinire. Abo rero bo muri indi tsinda ibyo bihugu bine nabyo bizakinira aho ngaho. Nabo ni match ya demi finale ihuza ibihugu bibiri, ibindi nabyo bigakina demi finale ibiri zigahura finale nabo bagatwara ikindi gikombe n'ibikombe bibiri bizatangirwa hano. Icyo rero abantu bamenya ku Mavubi nabonye ari umutoza abantu bakomeje kwibazaho bibaza ngo uyu mutoza akora iki. Axel umugabo yitwa Claudio David Aritieri cyane uwo bita sport science coach naravanga yigeze kutubaza icyo kibazo. Mu Mavubi uyu mutoza twazanye mubanze menye ko afite icyo bita masters muri strength and conditioning. Cyane byerekeranye n'imbaraga z'abakinnyi n'ibijyanye
na fitness nyine mukinnyi uhamye cyane. igikorwa imyitozo y'umukinnyi iyo cyo yakora kugira ngo yongere imbaraga z'umubiri bimufashe mu gukina kwe. Uyu mu maestro akaba yarakoranye n'umutoza Stephen Constantine, bose ari abatoza mu gihugu cya Pakistan. Yego. Muri national team ya Pakistan bivuga ko n'undi yari science coach mu gihe Constantine yari umutoza mukuru. Uyu mugabo famille ye ibera muri Australia, ni naho yakuye masters nyine muri strength and conditioning. Akaba ugerenekereje mu kinyarwanda ni umuhuzabikorwa w'umubiri w'umukinnyi cyane. Uti bigenda bite guhuza ibikorwa? Hari aba batoza ba fitness ba mwambari Serge bano bakoresha za GPS n'ibindi bamuha data zabo. Mukinnyi yakoresha yirutse ibirometero umwanya ungana gutya rarararara. Hari umuganga ushinzwe ibijyanye n'imirire muri equipe nationale vuga ati nabapangiye ibi biryo ibi nibi kamwe atoya nkurikije imyitozo bakoze n'ibyo mwambari Serge yambwiye uyu nguyu nkurikije uko yirutse nuko yagize mukubitireho amajya abiri mukorera ibi ngibi we umuha ibimeze ukunuko cyo bita nutrition screening akagufasha wowe wa nutrition kumenya uko umubiri w'umukinnyi umeze akurikije imyitozo akoranye na mwambari Serge kugira ngo umenye icyo mugaburira hanyuma akamanuka akinjira kuri ari abo kumasa uyo wamumasa gutya mu mase ameze gutya agakorana n'abadokiteri abaganga ba equipe nationale avuga ati uyu muntu umubiri we nkurikije ukuntu umeze uri hafi gukora businga mu muvure cyase akabwira coach mukareti muruhure cyangwa se musimbuze cyo bita injury risk screening. Ego nukuvuga ngo ahuza ibintu byose bijyana n'umubiri w'umukinnyi none agaha raporo abagenzi be bakorana bamuha data none agakora report ya rusange aho umutoza mukuru none umutoza mukuru agatanga icyo bita itegeko kuko niwe kuri iyo departement yose. Ubwo rero twazanye ibintu bya technology wa mugani amavubi yabaye mashya ubu gahunda no gutwara ibikombe muzabona muvasa na hari mashya muri FIFA. Nuko dusoje urubuga rw'imikino mushimiye cyane Axel. Akoze cyane Vuyanga. Akoze cyane Rigani. Urakoze nawe. Zambatse nisingizwe agarutse kutusaba ariko ngiye numva ndi ubashe kwitabira wa Tanzania na Richestin hariya ngo niki Axel niwe bifinyora ndetse nabishobora ibyo uvuga. Bitwaye ibyo bivuga biza hafi ntacyo bitwaye. Umukino wa Tanzania ndi ubashe kwitabira. Kuvugwa uko biri. Ariko ntabwo ibyo ngibyo big deal nabo batuvuga nabi. Bibwira se ko tuvuga neza. Abanyamakuru babo uzi uburyo basaba amazina y'abakinnyi bacu. Kuri gahunda y'uyu munsi match ni saa 7 n'igice Aruba na Makau nkuko nabivugaga. Ni saa 7 n'igice nabonye nubwo Jira atarabampa ariko nabonye abasifuzi baza gusifura match ya mbere n'abasifuzi b'abanyarwanda wikunda Samuel katikati araza kuba ariwe musifuzi uri hagati musifuzi wa mbere y'igitambaro Mutuyimana Dieudonné Kedodos Samara sifura Aruba match ya mbere Aruba na Makau. Umusifuzi wa kabiri araza ko ari Ishimwe Didier hanyuma Umutoni Aline araza ko ari umusifuzi wa kane kuri match ya Aruba na Makau. Nguko uko byifashe rero ku mukino wa mbere. Hanyuma ku mukino wa kabiri kuri match ya kabiri Tanzania na Liechtenstein nuvuga ngo match iri saa 10 urumva n'igice ariko saa 10:10 harabanza urukerereza bare national. Nenjoro tware kumwe avuye muri practice abahungu rwose n'abakobwa beza cyane bavuye mu myitozo barabanza babyinira abashyitsi barajya mu ngamba saa 10:10 basuhuza ba Murayire cyane n'abandi bavandimwe ba Mandela na ba Samu n'abandi izo ni inganzo ngari hano babahuje hano abarimo inganzo barimo inyamibwa harimo indinzi mu nganzo ngari niho baba indende n'abaterambabazi ariko hano babahuriye rimwe bare national mu rukerereza torero ry'igihugu zosigaye mfana cyane muri minsi arakoze. Hanyuma unuvuga ngo ahangane waza kubera opening ceremony kuri match ya kabiri Tanzania na Liechtenstein. Kaba rero aruko gahunda zimeze gahunda rwose y'umunsi nuko iteye nuko utari rejectinga ikirego cyayo cyangwa kutavuga ngo nta shingiro gifite bemeye bavuze ngo twacyakiriye tugiye gushyiraho rero icyo bita inteko y'abacamanza noneho izagira umwanya wo kubumva mwebwe Senegal ikumva n'uruhande rwa CAF afashe uwo mwanzuro noneho tukabumva mwese ubundi ba Nyundo
bakicara bakavuga bati nyuma yo gusuzuma ibyo Senegal ivuga tukanasuzuma ibyo CAF ivuga byose tubishyize hamwe Senegal igikombe urakigumana cyangwa Senegal igikombe ugomba kugitanga. Ibyo rero ni ukuvuga ngo icyo bakoze gukonfirima gusa ni ukwemera ko ibyo bintu ariko byakozwe. So nari nagerageje kureba mu gihe Man City yaregwaga muri UEFA bakaza kuvuga bikaba ibyemezo bikomeye cyane, nayo ikaza kuvuga yuko izabarega ikanabarega. Umujije wari ufite iyo dosiye yari umujije w'umuyahudi ukorera muri Suisse nyine, umuyobozi wa tasi icyo gihe ufata ku madosiye manini nk'ay'ibikombe. Sinzi niba kiriwe wandebera chief judge, wandebera umujije mukuru niba kiri uyu mugabo w'umuyahudi Axel, njya nkwizera cyane mu bintu by'intuza. Ubaye umubonye ukantanga tugasanga kiri uyu muyahudi, twanyura mu gaprofile ke kugira ngo abantu bagire ubwoba cyane bumve ko urubanza rwa Senegal rutoroshye, atari urubanza ruzaba rurimo umuntu uraho usanzwe. 2025 ko mwagira ngo baramuhinduye Chris John Coates Chief Justice. Oya ntabwo ibyo nibeshye. Reba byandike mu buryo andika CAS, kuko tasi ndabona hari urundi rukiko bijya kwitiranwa rw'ahantu ntamenye ubwoko. Si barabayemo ibintu byinshi, hari inkiko zarakizwe z'abantu bakora ibintu. Oya ari kureba ibyo Australia Axel. Nayibonye list of judges. Have. Hari uwo bita Dr. Sultani Faihani Abalara, Professor of Law, akaba akomoka muri Saudi Arabia. Ateye ubwoba cyane. Ngo uyu mugiriye ubwoba ashobora kuzahitana umuntu. Hari uwo bita Dr. George Abera, ni Attorney at Law, akomoka muri Malta. Hari uwo bita Ahmed, nawe muri Saudi Arabia. Hari uwo bita Cecil Abraham muri Malaysia. Hari uwo bita Laura Abrahamson wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari uwo bita Professor of Law akaba nakomoka muri Amerika yitwa Roger Abrams. Hari uwo bita Gustavo Albano akomoka muri Argentine. Hari uwo bita Kwadjo Ajepong w'umwongereza ariko n'umunyanigeriya. Hari uwo bita Dr. Abdelkarim akaba ari umufaransa ufite n'inkomoko muri Maroc. Hari uwo bita Susan akaba ari muri Irlande. Hari uwo bita Pekka Aho akomoka muri Finland. Hakaba hari n'umunyagana witwa Mr. Richard yes, harimo abanyakatari, harimo abespanyol, harimo aba Bahrain, harimo abanyakanada,